Hello, nguha ikaze kuri video y'uyu munsi ndetse ni agasikiriti keza cyane ngiye kubagezaho. Mwese murabizi buri muntu wese ukoresha mudasobwa aba yifuza kuba yatayipinga ku muvuduko hejuru nyine akore atayipinga byihuse kubera ko bigira impact ebyiri. Ni ukuvuga ngo utayipinga wihuse ni ikintu gishobora kumvika umuntu akumva ko uri umuntu umenyereye ibintu bya ICT cyangwa se bya IT. Icyo ni icya mbere. Ikindi cya kabiri gutayipinga byihuse bituma n'akazi kihuta, ikindi bikagaragaza nk'umuntu umenyereye ibyo akora. Rero hari uburyo abantu basanzwe bigamo typing bakoresha ama software nka typing master, ariko hari irindi banga ryiza cyane ritagoye aho wiga typing bigusabye kujya ubipracticinga gusa, ariko ugasanga ni ibintu byoroshye cyane. Icyo usabwa ni icyo, urasabwa kuba ufite computer yawe ndetse na internet. Ibyo bintu uko ari bibiri byonyine. Ok, twagiye. Uraza ugafungura noza browser yawe, ugasachinga type flash nk'ibisanzwe usachinga ikindi kintu. Dore n'iyi ya mbere type flash. Hano rero haba hariho choice ebyiri, kuba wakina ntuza watwara imodoka cyangwa se kuba watwara ubwato. Gusa njyewe I prefer to play racing. Selecting start race. Urabona ko irimo iraroadinga, ubu tugiye mu irushanwa. Ngira ngo urabona ko baduhaye imodoka, haba harimo ushobora gukastomize imodoka baguhaye ukayihindura wenda nk'amabara bitewe n'ibyo ukunda, ariko ibyo ntabwo ari ngombwa cyane. Alright. Aha rero ni uburyo ukora amasiganwa ariko ukoresheje kwandika. Urabona ko izindi modoka urabona ziratangiye, iriya gatanu niyo njyewe ngomba gutwarisha kwandika aya magambo ari munsi uri kubona hano. Mbo ziragiye ariko n'ubundi wenda ntabwo nanjye nibwo nkitangira kwiga typing, nshobora kutazifata, ariko nibura ubigerageje nawe igihe nazaba nanjye maze kubimenya nawe wazaba ugeze kure. Ubu rero ngiye gutypinga nawe urebe ukuntu bigenda. Yes, ngira ngo urabona nsoje ndi uwa nyuma. Iyo usoje rero hano baguhereza ntuza, baguhereza ushobora kongera ugasubiramo ukakina, baguhereza accuracy amagambo yose wanditse muri rusange usoje. Ni ukuvuga ngo umwanya usoje uriho, time wakoresheje, amagambo wabashe kwandika mu munota word per minute, ndetse n'amagambo mazima utigeze wibeshyamo wabashije kwandika, yego ni ya accuracy. Ntabwo urabibona ko ari ibintu byiza ushobora kwimenyereza ukazajya ukina ino game buri munsi, kandi ugasanga ntabwo bigutwaye umwanya munini, ushiduka typing speed rwose yazamutse byihuse. See?
Buna noti tugiye kugerageza gukina turebe dutangiriye rimwe nabo wenda ko bikunda mu kandi mwenye kugeze 22 ngize nka 25 kubera ko arindi kuyikina ntangiye kuyimenyera. So let's start. Ikindi aya magambo arahinduka ntabwo buri gihe ahora abantu. Kansi noneho nsoje ndu wa kabiri nkoresheje umunota umwe n'amasegonda 9 nanditse amagambo 38 word per minute mu munota nari mfite accuracy ya 82.5%. Urumva ko ibintu byiza cyane mukandi ngize 22 mfite 80% ya accuracy ariko isegera 38 bivuze ngo nshobora gukomeza nkaza gusoza mfite 50 wenda words per minute. Rumba na gashwadiro sawa murakoze mugire ibihe byiza. Twabashishikariza gukora subscribe, comment ndetse na like kandi ukazajya ugaruka kureba video zacu buri munsi dusharinga secret imwe muri ICT. Thank you.